n'ubundi umagiye kurira hari igihe ndira nagera hagati nkibuka ko ndi kurizwa n'ubusa nabyo bikandiza iki kintu nyishe noneho na mama yanyica okay kangwa ndi masegonda 10 waretse nkabwira icyicaro cyayo gikuru kirisa ndakibazo kigipeyaje Yo, what's up my people, ni Orphée Bayo nk'ibisanzwe Daily Play ni irebe ukahita ukora subscribe ukahita umanuka kandi hasi ukahita utanga igitekerezo cyawe hanyuma natwe tukahita twicara nk'abantu biyubakiye ubwami tukahita tureba umuntu tugomba kuhita tubazanira wowe nta wundi ni umukobwa ukiri muto cyane ufite n'inyogosho idasanzwe muri iyi minsi ni umufotogarafe ni umuntu ufite welcome to the show. Thank you man. What's up? I'm good. Umeze fresh? Evan, ibintu birateguwe. Umeze neza? Ni dote. Ibintu birateguwe? Ni dote. Ni dote? Dote nicyo kintu nzi kigira umuteguro nyine. Uzi utuntu bateguraga kuri televiziyo kera twitwa na pero. Evan, naratwemera. Mubona no umuteguro urenze. Ni na pero. Ina pero. Yabakusi. Ni bon. Umeze bien? Birandeka. Kende kugendekeye neza. Yari imeze neza nta kibazo kabisa. Ikintu bashije kwigira muri weekend se cyangwa watwikitse uti? Ngere nari mfitemo akazi kandi iyo mfite akazi ni ndiga buri gihe. Okay. Washaka kwiga mu nk'iki buriya? Use ni nk'ikira. Hari ukuntu ugera ahantu ugenda umufotogarafe ko sinabyize. Hari ukuntu ugera ahantu ukabona ntago uzi ukuntu uri buhasetingire ugahita ureba kuri Google cyangwa kuri YouTube ukahita ubigwaho. Okay. Akoro ntago ukibagirwa ukiza. Okay. Kunda kureba amakuru? Ndareba. Kunda kwibanda ku yawe? Amakuru ya sport sibyo? Na entertainment. Okay. Sport ni ngaye ubu utubada kuri. Ubu ndafelicita abafana bose ba Man U. Ko bazakina Champions League. Je sinyifana fana Chelsea. Ariko kudos. Uri umufana Chelsea. Ndi umufana Chelsea. Okay. Kabanda bano dukurikiye mirebe ki barashaka kumenya umuntu ki Kamanda Promesse ni umukobwa w'umunyarwandakazi ufite imyaka izuzurana ko nagerage izuzura mu kwa 8 uzankoreye surprise ndaza gukorera groupe y'abantu b'inshuti zanjye nkugira admin wowe jumbaza ngo ise uyu urabona yatanga ngahe kugira ngo bari izamuka 8 nzuza 25 hanyuma ndi umufotogarafe wabigize umwuga nibyo byonyine nkora nibyo bintunze ndi umwana wo mu muryango w'abana 4 na mama muze yitabye Imana hanyuma niga itangazamakuru muri Mount Kenya University. Wow. Okay. Mbere ko twinjira wenda mu mwuga wo gufotora benshi banakuzimo hari n'ibindi ndibuze kwinjiramo gatoya cyane nabo abantu nabyo babikuzimo byiza cyane. Promesse wakoze umukuru umeze ute passion yawe yari imeze ite wakundaga gufotora ubundi wari ufite izihe impano muri icyo gihe? Ndi umwana nakundaga gufotora ariko utari urukundo rwo gufotora. Mama yari afite agakamera nkajya nkakinisha nyine numva ari hobby. Kageza aho karapfa birarangira ariko nyine nakuze ndi umwana ukubagana n'abandi bana ugira amatsiko menshi mbaza utuntu twinshi duteye n'umujinya nyine noneho ikindi nko muri secondaire ubwo maze nko kumenya ibyo nkunda nakundaga kuririmba nakunda no gukina nkunda sport nyine tu nkunda sport cyane so nuko nguko. Okay. Hanyuma wari umufotogarafe wikinisha uri umwana mutoya ukunda siporo ariko uza kwinjira muri fotogarafe bwa mbere watigize igitekerezo utera kwinjira numva ati ibi bintu maze gukura maze kugira gute wowe byaje bite? Hari televiziyo nakoragaho twagenda tugiye no muri interview gushaka interview ugasanga ndi kwifotorera kandi bashaka ama video icyo gihe nyine niho nagiye kudevelopa urukundo rwa photography. Iyo televiziyo ikorera kwa makuza hejuru nakunda kurira nkajya kwa fotora kandi ntazi ku editinga nta kintu kimwe nayo mafoto ndacyafite nta nubwo editinze n'ubu
ikindi donc nabigiriye urwo rukundo bigeze aho ngaho ntangira no kubigerageza nkajya njya mu ma events mu ma concert nkajyayo nkatira kamera nayikodeshe nkishyura tike nkajya kureba concert ariko nkanafotora rimwe na rimwe bikanga na show najyaga mukarinda irangira nta foto nimwe nkuyeyo nzima byari uko nguko mu bigaragara wari ukiri mutoya ariko bikunze gufotora wenda nta n'akazi wari ufite ariko warabati ngewe ndikokora kabisa nshaka inoti ariko mbanize kamera niki wari ugamije muri ibyo bintu wari ufite target muri ibyo ngibyo amafaranga ubundi wakoraga ariko ubundi kwa ni mama yamaga noneho namubwiraga ngo ngiye mu kazi kari bumpembe kandi nta muntu nawe waho twavuganye akayama simwishyure urumva umubyeyi nta nubwo yakubwira ngo aje kukwishyuza n'ubutaha nkayamwaka akazi ko namubeshye akongera akayama ariko nyine ubwo aho ngaho umubyeyi aba abibona ko hari ikintu umwana akunda akagerageza kugushyigikiramo abakikureka ngo ugaragurike nugeraho ugafata inzira nzima birakora nyine so byari nk'uko nguko ujya wibuka igihe bwa mbere afashe ifoto hariya mu gitaramo runaka n'iryari hariya icyo gihe igitaramo cya mbere nafashemo ifoto ari nayo navuga ngo yamfunguriye imiryango yari muri concert ya Sauti Sol launching album yabo mu Rwanda so nagiyeyo nk'uko bisanzwe ndakodesha ngura agatike ka VIP ndafotora nafotoyemo ifoto imwe Arthur fotoramo n'iyindi tipe ucuranga muri Sauti Sol Fancy Fingers akandagiye sinzi akantu bakandagirayo bacuranga gitari electronique agakandagiyeho izo foto ebyiri nizo zavuyemo nzima izindi zose zari zapfuye ngize imana nzihaye ba nyirazo barazisharinga noneho bampa credits uyu niwe wazifashe aho n'umuntu ubibonye akagira ngo umufotogarafe urenze akagira ngo nzi ibintu ariko nyine nanjye ibyo byahise bimpa challenge ndidokimanta birenze ntangira gushakisha hirya no hino nyine bigeraho biraza ujya wibuka muri icyo gihe wari urimo ukuntu yari imeze maze kumva ifoto itangiye kubica bigacika byari birenze numvaga nyine nyuma y'aho ngaho mfite devoir ikomeye yo kugira ngo ibintu babonye ko nkora byerekane ko nzi kubikora ko n'ubusanzwe nyine naje gusanga nkunda detaye cyane nk'uko kuntu afashe urwo rukweto rw'uwo mutipe akandagiye kuri ako kantu naje gusanga ari ibintu bimporamo iyo ndi kumwe n'abantu ndi gufotora akenshi nsanga ndi muri detaye kurusha kumfotora ibintu biri wide ibintu cyokora biterwa n'akazi nese umuntu yagutuma gufotora ubukwe ugafotora detaye ukajya ufotora mikoro ngo ni umusaza wasabaga umugeni ntabwo bikora ariko Evan I was so excited numvaga nyine birenze numvaga ari ibyishimo kubona umusitari yampostinze noneho nkagasharinga n'ahantu uburyo mba numva nagakora screenshot nkagashyira nko muri cadre nkakamanika mu cyumba ako caption ariko gusa reka twinjire mu isi yo gufotora y'umwuga w'ubufotozi kuri Promesse hari umuntu waguhaye amafaranga icyo gihe waguhaye amafaranga ukajya gufotora ukaza ukamubeshya ukongera umunsi watahanye inkuru nziza ku ifoto wafashe yabyakiriye ati nta nubwo ari inkuru nziza ku ifoto ko nta nubwo nayamwereka ko nimvaga ko atari meza ariko nk'icyo gihe mfotora Arthur narayohereje ibonwa na manager we Nice arangije arayisharinga aranamvugisha nyine arambwira ngo uzaze njye guhuza na Arthur na Sandrine bari bafite office ahantu ndagenda mbasangayo byari ibyishimo nyine urumva natangiye kubona ko photography ishobora kuntwara ahantu harenze kubonana n'abantu numvaga ko ntazabona so nyuma y'aho ngaho rero haza gukurikiraho Seka Fest nayo njya gufotora nka gutyo ariko yo naramuhamagaye ko twari twamaze kuvugana manager wa Arthur ndamubwira umfashije ukampa badge yonyine kamera nayishakira nkaza nkafotora njyayo ndafotora noneho ubwo nari maze kubimenya nzi no kweditinga ifoto isa neza ndayabaha biranezeza amafoto yanjye niyo yakoreshejwe ari menshi kandi wenda bari bafite n'abandi baharenze n'iki ariko
nari mfite courage nafataga amafoto menshi ashoboka kandi nka making sure yose ko asa neza so nk'icyo gihe ubwo barampembye donc ntabwo twari twapatanye ntabwo twari twavuganye ngo baraza kumaya ariko byararangiye kwa kundi wenda ubona umuntu yakoze neza ukavuga reka mushimire n'umwanya we byibuze ayo mafaranga ntiyari menshi ariko naragenge mu isoko Kimironko nigura agapantaro n'agakweto mama yabona ibintu ko ari bishyashya nahembwe ukabona ko yishimiye nyine akabona ko bitangiye kuvamo umusaruro bigaragara ko utigeze ucika intege umunsi wahuraga na Arthur akareba ifoto n'icyakubwiye yarabibonaga ko itari nziza cyane ariko iri creative ni nawe wayeditingiye nta kintu nayikozeho na kimwe ariko yarayishimiye ntabwo yambwiye ibintu byinshi nyine urabizi ukuntu abasitari bifunga ariko narabibonaga urabibona ko umuntu nyine avuga ati se wenda niwe mukobwa wa mbere yabonye afotora akabibona afotora neza ngewe bwanjye ninjye wihaga feedback murebye uko ari kureba ifoto no kubona ko yayipostinze gusa tubyumva ko yayikunze uyu munsi iyo urebye urugendo rwawe wenda watangiye muri icyo gihe n'imvune wagiye uhura nazo ubona umusaruro umeze utuye munsi ubu ngubu rero photography ni ikintu kinini kuri njyewe naciye mu tuntu twinshi cyane nyine ngerageza nshakisha ariko photography ndayikunda noneho nayo irankunda birakora ubu ngubu nyine mbona akazi keza gashobora icyambere cyo nkora muri Arthur Nation afite contrat impemba ku kwezi no ku ruhande nda freelancing hazamo utundi turaka so mbayeho neza kubera photography amafaranga ya mbere igihe yafotoraga wavuze ko yaguramo inkweto uyu munsi ni wibonaho nko mu myaka 5 abiri imbere reka maze gutera akablage petit frère yize kumbwira ukuntu yagiye muri interview akamubaza ngo mu myaka 5 ubibona he ngahita avuga ngo aha turi muri 2020 ngahita avuga okay nibona muri 2025 urabimbajije bita mbyibuka ntago nari kukareka mu myaka 5 nibona nk'umuntu mukuru muri photography nibona nk'umuntu bizaba birenze kuba mfite ahantu nkorera mbarizwa nibona nk'umuntu nanjye uzaba ufite abantu akoresha nibona nk'umuntu ushaka kuzamura photography muri rusange so nibaza ko imyaka 5 irahagije ngo mbe nanjye mfite abantu mfashe ukuboko turi kuzamukana muri uyu mwuga mwiza ese mu mwuga wawe wo gufotora buri muntu afite kote fawayo ariko wowe nibyo bibandaho wenda urabisobanukiwe wibanda ku mafoto ameze ati cyangwa se ishusho y'ubufotozi kuri wowe isobanura ati abamo ibice muri photography ariko icyo nkunda ni landscape cyangwa cityscape kwerekana nyine ubwiza bw'umujyi kwerekana ubwiza bw'ahantu uri kwerekana ibice byiza byo mu byaro by'u Rwanda hari ahantu heza henshi so ndabikunda ariko ntago bihemba ni ibintu ukora ukajya gucuruza ifoto ukajya kuyigurisha ariko iyo byakunze nabyo biba ari byiza cyane kuko guhereza amafaranga menshi so icyo nkora ubu ngubu kimpemba naje gukunda kuko kimpemba ni events donc ni ibyo bitaramo ni inama ama events uyo ahoraho nubwo muri iyi minsi ntayahari ariko uyo ubusanzwe aba hari bafite akazi kenshi kandi gahemba neza yes wakoze cyane mbere ko dusohoka gato muri photography reka mbanze nkwinjiza nanone mu gufotora ari ibintu wagiye uhura nabyo mbere y'uko uyu munsi uba uriwe mu bihe bimwe byagiye bigushoka akaba ati biguciye intege cyangwa ibyagushimishije muri ibyo bihe uracyabyibuka muri photography mu buryo uhura nazo mvuga ati hano barakaniye kabisa nabura kwinjira ukababara ikintu kibaho nuko njye mba numva ahantu hose hakeneye ifoto nahajya ariko ntago ariko ahantu hose bakwemerera kuhajya so donc yaba hari nk'urupapuro rubaho cyangwa uburenganzira bubaho uvuga ngo umufotografe yemeye gufotora uri kubona nk'ubu iyo umuntu afite telefone akajya ugahagarara nko ku gishushu hariya ushobora gufotora ariko iyo ufite kamera ugatunga biba ikibazo
donc ako kantu kanca intege kandi nyine ubwo bwiza umuntu agomba kubugaragaza hariho abantu bashobora kuba babikora wenda hari nka message mbi ashaka gutanga ariko nyine ako kantu kajya kagenzurwa tukabona iyo freedom ikindi kintu nyine cyancaga imbaraga mbere umuntu yumvaga ko nkanjye ntashobora kubasha gufata lens wenda ya 70-200 iri kuri kamera ngo mfotore donc babonaga umukobwa none ungana nkanjye bakabona mfite imbaraga nke umuntu akaba yakwimikira kubera uko kuntu akubonye kandi jewe kuntu nkunda photography nta kirense nta terura unanagishakira trépied ariko nka ifoto nziza donc ako kantu mbere karagoranaga ko kuba uri umukobwa ariko uyu munsi byarahindutse umuntu ahubwo aguha akazi kuko uri umukobwa ko donc ntago ari ugutaka abakobwa cyane ariko abakobwa bagira ukuntu bita ku bintu bitandukanye n'abahungu umuhungu ashobora kubikorera akazi ariko umukobwa abitaho umwanya avuga ati hariya niho hakwiye gufotora cyangwa se donc umukiriya none asigaye abitekerezaho akavuga ati reka bari bo mpa akazi. uyu munsi hari abana b'abakobwa nabo bashobora kuba bafite impano yo gufotora ariko batazi ubundi buryo babicamo cyangwa babikoramo ariko Promise wari wasigiye nzabikora uyu muntu wamutinyura ute? Umwana ubikunda w'umukobwa yabikora ntabwo dushaka ko hazamo umuntu uvuga ngo Promise arabikora cyangwa Nadege arabikora cyangwa Vesi arabikora kuko abona wenda iyo babikora biba ari byiza nabizemo kuko abikunze wowe bikunze ndamwankuraja ni akazi keza hari umuntu utekereza ngo photography nta gihemba niki ariko buri kintu cyose ukoranye umutima ugikunze kikubyara umusaruro umwana rero ushaka kubizamo courage kabisa ngewe hari n'abanyandikira kuri Instagram akambwira ati nyine I need your support nkamubwira nikora ibi ngibi nibi iyo mbishoboye tukabonana tukaganira it works nyuma kanaza kamyereka ati nafashe ibi ngibi mpindura iki tukaganira tukazamurana so Bruce Melody niwe yize kuvuga muri interview ngo mu mwuga wo kuririmba ntabwo ari abakinnyi 11 bisaba ko iyo hagiye kuzamo undi hari usohoka twese dushobora kujyamo kandi tugakwirwamo muri photography ntabwo kuba benshi ari ikibazo ahubwo nibyo byiza so ni karibu kabisa. Barakoze cyane reka twinjire muri true story cyangwa se inkuru mamo kuri wowe basharinga icy'abantu cyiza cyakubayeho cyangwa ikintu kibi utagipfa kwibagirwa uyu munsi. Harimo utuntu twinshi mu mutwe byansaba kanya ko kwibuka iyo story neza. Bon ngewe reka mbasharinge ubundi story y'ubuzima bwanjye nakuze nkinisha kamera ngeraho ndabireka kuko ipfuye sibyo ngeraho ngaho muri primaire nkina football nyizi koko mfana Chelsea nkunda 8 ku ishuri banyita Lampard muri primaire uriya ngeze muri secondaire mbona nago bigezweho nagiye muri Saint Joseph Kabgayi mbona hagezweho basket ndayikina ndayimenya ndi gatoya batafite ndaho ngaho hoya nago banyisizina ariko narayikinnye ndayimenya ariko nkaba umunebwe wo kwirukanka naratsindaga ariko simbashe kwirukanka ngeze aho mbona ka table tennis nkagiyemo nako nkakina neza karakunda igeze aho ngaho hajemo corona gukina biragabanuka imbaraga nyinshi zishyira mu gufotora ariko na mbere ya corona yatangiye gufotora n'iki byose kandi nabyo birakunda ubwo story nabasharinga uyu munsi isomo ry'umunsi nta kintu cyakunanira kiretse utagikunda. Muri primaire wari umukinnyi w'umupira w'amaguru bakwita Lampard ufana Chelsea muri secondaire ukina basket ukora photography reka twinjire muri TikTok nabyo byarakunze byo ubuzite noneho ndakazi wa kari noneho cyo gusanga buri gihe kigira ibyaje TikTok yo narayikoraga na mbere ariko nkayirekera kuri TikTok nza kuyishyira kuri Instagram uziko hari ibintu hari nk'ibintu umuntu avuga ngo
ngo aba followers wenda bariyongereye kuri Instagram nagahita commentingaho kuri iyi interview agahita commentingaho ngo kuki witaye ku ba followers cyane kandi ni byiza hakuze kubona abantu bagukurikiye birarenze so nayirekeraga kuri TikTok ngeze aho ngaho mu kwa kane nari mfite aba followers 6,000 ntangira ku uploadinga TikTok za kera nkabona feedback ni nziza abantu barabikunze kandi nabikoraga kuko nzi ko byari bikomeye muri lockdown kwirirwa mu rugo abantu bose birirwa mu rugo filime zakurambiye n'iki hajemo ka TikTok mbona abantu birabasekeje umuntu akambwira ati wankoreye umunsi ariko baze gukorera umuntu umunsi mutaziranye ni byiza noneho ubu ngubu kuva mu kwa kane turi mu kwa karindwi mfite aba followers 25,000 ibu 25 bimaze kuzaho mbajije aho bihurira n'akazi hari umuntu uvuga ati kariya kana karasetsa nikaza no kudufotora biraba ari umunezero akampera akazi cyo ngicyo hari n'undi muntu uvuga ngo uriya mwana afite abantu benshi bareba TikTok ze yarebye ama feedback ariho akampamagara nkamukorera publicity ibyo bintu se wabinganya iki muri TikTok wakoze zose niyo ureba nawe ikagusetsa ukati ngiye kabisa ni sawa cyane TikTok zose z'abakecuru nakoze ziransetsa noneho harimo indi yakana gakorora ntabwo nabasha kubwigana ariko iranyica kabisa buri gihe nyirebye bari cyane wapi ukiretse uyishyize aha ngaha ntabwo byakorora igende niba ushaka kwibariza uriya mwana ukorora byabugendekeye bite kandi biriya bintu byabagaho kera turi abana waba uri nko kuririmba akantu kakagukora udashaka kurekera kuririmba ugakomeza ugakorora ariko unaririmba byose okay yes urakoze cyane Promesse wawe warigeze kubeshyaho umuntu kandi maze kuvuga ko nabeshye mama wamubeshye gihe ntamubeshye ngo ngiye mu kiraka kiri bonyishyure kandi kitanyishyura wageze kuriraho amarira menshi aya mbere menshi ayo nibuka yaje mbere yari filime gute kureba filime nkarira noneho n'ubundi umagiye kurira hari igihe ndira nagera hagati nkibuka ko ndi kurizwa n'ubusa nabyo bikandiza si filime abantu urebye noneho ukuntu baba barayikinnye unyuranyije andi mariya ya kabiri nyine na papa wanjye yitaba Imana byarandijije noneho cyane no byo biri seriye yes urakoze cyane umunsi wawe utegura ute Promesse umunsi wanjye umuteguro hari umuteguro abantu bo muri iyi minsi bihaye ibintu byo kuvuga ngo urategura ugatwika ubundi ukimanukira kandi ngiye hari ibintu nakuze turirimba muri primaire nibyo nkikoreraho uvuga ngo rimwe kwitegura kabiri kwisukura gatatu kwiruka nuko mbigenza nuko umunsi wanjye ubutegura alright Promesse reka twinjiye muri basaza yacu uyu munsi aho wumva ikibazo rimwe gusa ukahita ugisubiza mu masegonda 10 basaza urarenze umva nk'iryo zina urarenze twatwije muri basaza twagiye Promesse ikibazo cyumva rimwe gusa hanyuma bitewe freestyle nsubiza ukuntu utega amatwi uri tayari no kureba no hasi kugira ngo tugire ikintu kindangaza isake yateye igi ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi iryo gereza ry'iki gihugu zabirye nkoko izaba giyo sake isake nagitera isake nagitera warakoze cyane twese twagiye ku kibuga cy'indege hari abapapa babiri umupapa wa mbere yahagurutse ajya mu Butaliyani undi ajya mu Bufaransa wagiye imbere akoze impanuka ubwo ninde watanze ndi kugerayo utarakoze impanuka urakoze cyane yari basaza yacu y'uyu munsi nuko nta bapapa babiri babaho ariko ikosa niwe ndishyira ku cyubaza ubusa kubaza ubusa ubaza ibintu bitaba ariko basaza irarenze ndumva wambaza ikindi twagiye nyakubahwa perezida wa repubulika yambaye isaha ku kuboko kw'iburyo urakoze cyane kw'iburyo twagiye
kuwa kanyuma abasaza baciye munsi Imana iramutse iguhaye isaha imwe yo kuguha ubushobozi bwayo ni cyo kintu wahindura ku isi ntakuraho intambara urakoze cyane twagiye kanyuma RSSB mu magambo arambuye bisobanura iki Rwanda RSSB uretse gato iki kintu nyishe noneho na mama yanyica okay kangwa ndi masegonda 10 RSSB waretse nkabwira icyicaro cyayo gikuru kirisa ndakibazo kigipeyaje noneho hari n'ahandi hantu ikorera muri CSS zigama nakubwira ariko subigiye from Rwanda Social Security Board. Okay. Yes, yari basaza yacu na Promise. Ujye ukunda kubyina? Cyane. Niziye mbyino ni dance ukunda cyane. Biterwa n'igezweho muri iyo minsi. Ariko kagwaragwara karabikora. Niyo washa kabisa. Niko nzi ntakica. Ujye ngubisindisha? Wapi. Okay. Ukunda kunywa iki? Nkunda kunywa amata n'amazi cyane kuko amazi yo bambwiye ko niyo ntakunda mba ngomba kuyanywa. Okay. Urakoze cyane. Urakoze. Reka tugushimire. Urakoze cyane bayo.